De papa sava. Usko mbona kwiyemera no kwishyira hejuru kubereye. Ari nyene ko ndufite. Ndavuze ngo so so gutora abandi abantu. Ndavuze ngo umva. Mucicike mwese. Ndavuze ngo mwese musoke mugende hanze. Murumva? Yega nani soni mugira. Muraza murabona umuntu yari izigamye aragenda akora ravunika agira gute arangiza yubaka inyubako mwingi marangiza mukaza mutera amagambo. N'imidige mibi gusa. Yega nani soni mufite. Ntabyashye ndavuze ngo mwese auti nzabyigaho. Basohore ukumva. Ubundi uzukore kura hano akabibe karagukumbuye ndere barimo baranagasakuriza bagatere hejuru yega nani soni ako sheri ari nge nawe ni umwana wawe w'imfura koko umwana w'imfura yipfura sheri anje nawe ni ndugufite yipfura ngwino rat ako sheri ndo mwana ataye muje sundi mwatubishije akabanza kumva ko umwana wame sheri ngwino mwabwire rwose basohoke batumwe Shiri bose bareke bano bagore basoke bagenda ubu ntabwo bagira ahantu babaga ngenda gutwite ngutwite umwana w'umuhungu wange kubyarira ni basoke bagende Mugiye urabibona kandi ngiye uzabyara mbere rwose se ndi bareke kumusoka tusoka tujya he ubundi mwatumutse mugasoka anga murakora cyangwa mwafite mwafite akahe kazi ndavuze ngo musoka anga afa kwa muduhe n'amara ndavuze ngo umva uhereza amara mwe kumakuta cyari basohore basohore n'ati kumangura umwana arasinziriye ehe havuze umwe mukareka kuvuga nk'amasana mvuye ngubwira ngo tuvuga nk'amasana nyine uri mu bigize no ndumwe Ako se mu mwaye uravuga iki? Nago wandi bunizi nuko byageze nago wasindishije uvuga ngo nuko bamenye ko maze kugira imitungo nzi nuko byageze ari n'umunyeshuri yageze nuko. Yavavu nakutse kanya akoshe yego ndabyumva naragusindishije wenda narakujijishije. Ako nawe wanyitsindagiye wese kutugeza unyanga. Wewe kutugeza ndekara. Napo. Hanyuma rero ibyo twakoze byabyaye ikintu duranga mu ndarima kabebe kandi tugomba kukarerana ngewe nawe. Akana kagakura kandi bareka kugutera sese n'ubyumva ko bivugiye ko we wamwicinjijeho ngiye wese ugatanyisha umva ngiye sharabizi yaranderese cheni ni wanderese mwarabanza nkagukatira ngiye naga ndi wewe wishinjije we yaranderese ndanabanza ndamukatira uri kumva cheni urabizi dore rwose ngiye urabizi ko byose twamaze kubyemeza umaze kunyereka iwawe nanjye ndavuga ngo nzengushimire n'ubizi cheni ndagushimira nawe rwose urizihirwa dore wagize umuntu sibyo kandi urabizi ngiye sinavanga ubu nabwira ngo ukinyira gitari Ndakumwana wa kabiri nongiye kumutwikira mu rugo. Sheri babwire bareke guteza akavuyanga. Ahubwo mwese bareka biri mwasohotse anga mu rugo rwanjye. Ariko si mwese bareka biri mwasohokeye mu rugo. Muri ndamuka mu rugo rwanjye. Wenda abantu abona ari amahuri. Ariko kandi umwana yariremye we. Njye nafashe amafaranga yanjye. Mwese ungasubiza ndakumwe kugira. Ni wanyeretse impapuro z'ubutaka. Ni wazenyeretse. Yanyeretse impapuro z'ubutaka nyereka ibyangombwa byose biremeza ko inonzi ariye. Arayubaka. Atangiye gushirwa mfata amafaranga yanjye ndigomwa. Sinaguze ruja revi, sinaguze kote, sinaguze iki. Ndigomwa ndayamuha. Inzi maze kuzemo muraza mumuza kugaragaza. Twajyanye ngo sinyana ugiye kugura inonzu. Nasoni. Kubundo. Umutabeshi ubundi mwereke hagiye navuze ko havuga umwe numva ibyo avuga. Mwese ngo ubwo se muri muri. Kutatende umwe no umva icyabangaba. Cera umva umugore wawe dore. Jafata mukabato kabani mu ngotore ko ufite amagambo nawe agira ngo arikipfa ni sande jamukabati fafa ni ndugu kanza ndo ufite akatari gato dore ninda ni gacyari no yayo jamukabati ngo turavuga nk'isande ngo ndavuga nk'isande isande nawe ariko karyasi karyasi hagaza ngo ishingaraje nta soni niko numvise bakwimuka siko bari kumwita nta murwano gakuta ariko wa buhunzi ni mwe tumuga banje karyasi ngo jeride ajya na ushishura ngo umfase ngo ajya mu buri kaze rado kwemeza yo yo mpobigenda basi jamusi tamba ngo ninjize mu Ako se fere kuna chini kubie ngao bora mwenye kubie shere. Bimgirichi. Wundi kutamchi mshere. Shere. Kama ni mugaba wangu. Je homura. Urafuga ngo bimgirichi. Reki onje chere zangi ni shishu. Na sori bara ni chini mugaba ngo karijazi. Wundi. Yo jejera imenye mutware wangu. Basi kwa wewe jejera ni wajie mukaba tiko kumwa. Mureka injira shere mureka njenda kweli. Reki onbo wa injira. Yo mbo wa ndi kumeshi. Basi mufika kahuru basi. Mugaba. Urafuga ngi sa. Mugaba ni injira mukuru kwa tafuga. Mina mucheke ni mugaba. Shere inzo ni chira. Numva beba gishaka. Chira.
turi mibazo urazana ibintu byibiraha neze ko beba gije akora mu bigenze cyose kandi ko asa shit abantu babako babagora babaha ibyumba bya ruguruka reka twigumira twaruhuka dore ndumva na mayibobo ziri kuza zisakura akose wakamije mayibobo uri kuvugura zizi wagamije mayibobo iri mirazi mvugira umugabo inyitira umugabo ngo karyasi karyasi abonga mu nginyuma y'inzu yacu nta soni akose inzu twubakanye bamaraze bayibogoyoboka ah narike kutume na matwi ah soni shiri cyo ricyande izo mwaziza mvu kuno yadusakurije tumera n'abana bana b'umwana wanjye akazahukanye ico mibi kandi be cyumba cyacu ni wakakinjije mu koba mana ubwo nakumanze noneho bajye biyuba mana mwite yemwe bako ni byiza mwite sha karame boss nyine aba se ko bari hano muri gukure gukina filime ba cameraman wese na kepoint ko na mvunje mugoza abantu ko manze se mete ma dede eh muri ri haso se oya none se ko muri hano bite mano karame bose karame twaje kureba umugabo wacu mama umugabo wanyu wowe nyiri no mutungo turimo wowe uyu mukire mano uyu mukire sheke mano mu mitsi na ukomeza kunanyubaka niko sha ufite iki hano umutungo ufite iki hano se Nacho boss. Nacho. No ese hanuri iki? Uri iki wo? Umubonye no muzamu boss. Uri ngwiki? Oya Sheri, oya Manu, nabo oya. Sheri ndabizi byangombwa bikwanditseho papa w'umwana wanje waretse nago bishoboka rwose. Nyinyitira umutware ngo no muboye. Oya. Narabyiboneye bipapuro. Ana so afite iki wo? Wafite iki? Nyine, urumva nako bivuge sheri byose ari ufite iki hano nacho boss nacho. Nacho boss nacho. None se ndabeje kandi byarangiye dafashe nacho. Ibyo bipapuro bavuze se? Ibyo bipapuro. Ibyinzu yacu. Ibiki? Sheri. Ibiki? Nyine burara ukuntu nyine burara sobye buranyira aranyere nyine nacitse. Ngiye nacitse rwose nta kintu mbese. Ese sha? Ubundi umubaze. Karame boss. Isengere ntabwo ari yanjye. Mbese nyine urabona mba nanze ko bisaza nyine bisazira mu kabati nyine ndavuga ngo reka nkambere nyine kadasaza. Ariko ni ya no kuri kw'Imana bakapfa ikabutura se none se boss nyine nameshe nyine ndavuga ngo nari kuba nambaze ubu no kuvuga ngo ndagenda ukirwa unyambara iyi myenda ubundi se mwebwe murankorera iki mu cyumba uranyambarira imyenda warangiza ukajya no kusambanira ku buriri Madade nawe uratwita se? Mwese? Twese ngwino ukore akazi. Zira hose nyine akora ko kusakora ibyo numvise nabyumvise birahagije. Umva boss. Boss. Ntabwo ndi boss. Ntabwo ndi patron nuko ndi. Chef kinini. Boss. Soka uzi iki bintu byawe n'iki byose hanyuma ufata aba bagore ugiye kubereka so ubwo ni sebukwe babone sebukwe babone na nyirakubukwe sibyo none se busire ari uhembwa yaravamo itike ya bane bikugeze nyirahugurura oya nani imyenda agiye y'umwana mfite ni ukuri Kose zibawe urumva ikibabaje ari imyenda cyangwa Ariko se ubundi mwe murataka ubwo muri gutaka ibiki Nanenye ndayimwe ntabwo twagera abakobwa batatu mwese umuboya baterera rimwe nda nta no kubaza nta no guperereza ngo yaraguze yagize ate Eh uko mumeza ariko Asi ndebaza babonereka nanjye mubariza akabazo
kuko numva dutere hejuru watunaze hejuru watwinazeho ubundi kuko yatweretse ibyangombwa byinzi uko mba ibyangombwa byinzi mwanditseho wowe we n'iki n'ibyo zikwanditseho ko twumva wizamuye cyane simwabyo bizanyute nibyo ratasheri wanagusha ubutumwa tugabanye ubundi ko yarimo aravanga ngo bamwe bafate ibyumba bya ruguru abandi bafate bibiri byo hirya n'aho naho ukaba wazamutse wazamutse atushya amagambo wenda zangusha tugabanye ubundi urazamuka mu ruhe rwe ubwo ari cyo cyo kwagushwa tugabanya ukare ko abantu musa wenda nta naturogora kugeza naturogera kwa nyirage urambwiye wa mugani niko sha byo byangombwa biri esasi bose rwose numva nyine ariko ubundi byo ntindi byumweru bibiri ntago nzwaya yambitse amapini irimo kurenga ku mupaka oya boss no kuvuga ngo nyine ibyo byo byangombwa ndi kwa kundi nyine none se boss reka nkubwize ukuri boss reka nkubwize ukuri boss icyangombwa ko ari kugira ngo rwose nire bicyana ni bipapuro ubundi hashya sigara zani bipapuro ubundi hashya nagira ngo nire bicyana boss boss reka twe tugende nuko nagira ngo nire bicyana ibintu by'ipapuro reka twe twigende akwereke wenyine tuzirwaze none turabyemeye